gusambana bisigaye bisanzwe nko kwandikisha imoso. Hari ubwoko bwinshi bw'ubusambanyi. Ubwa mbere, nubwo mu muco wacu biri tabu bitavugwa, nge nahise nko kubivuga, ubusambanyi butegwa n'ibintu byinshi, reka mvugemo bitandatu. Icya mbere, muri Bibiliya icyaha kigira umuvumo w'igihe kirekire, ibisekuru 10 ni ubusambanyi. Iyo usambanye rimwe, hari ibintu bitatu cyangwa bine byumvana: umutima wumva undi mutima, umwuka yumva undi mwuka, amaraso akurura andi maraso. Iyo uhuye n'umushinwa ufite ayo maraso nawe uyafite, bitangira ari ukwiyumvanamo, bikaza ari urukundo, bikazarangirira ku busambanyi. Kamere yacu dukwiye kwiga kwibamba ku musaraba. Hari ikibazo kimwe cyabaye mu matorero ya Gikristo mu karere k'ibiyaga bigari, mu buhungiro bune bw'ibikomere harimo gusambana. Kubera iki? Iyo umuntu abuze urukundo rwa papa ari umukobwa, environnement turimo yuzuye ubusambanyi. Umunsi umwe twashoje iteraniro, hanyuma umuyobozi wa korale mu kuzinga ibyuma, abantu basohotse numva atangiye kuvuga ngo abashumba be kwibwira ko dutwaye bisi y'abantu beza bagiye gutembera, dutwaye ambulance yuzuye inkomere. Hari igihe muganira umuntu akabona ari harajya urutoke, arerembura amaso, yasohoye ururimi n'ibindi bimeze nka bene gutyo. Urubyiruko rwacu rimwe barabyigana gusa, habe n'abubatsi ngo barabireba kandi bakijijwe. Nagira mbabwire ko ikiyobyabwenge cya mbere ku isi kuruta kokayine ari nta muntu uvuka gutyo. Haba ari ikibazo cyabaye mu gusamwa, haba ari ikibazo cyabaye mu mezi 9 umwana ari mu nda, haba ari ikibazo cyabaye hagati y'umwaka umwe n'imyaka 5. Ubushakashatsi bworoheje nakoze, duheruka gukora amahugurwa y'abajene 750, babaza ibibazo bine. Icya mbere nabajije umaze gusambana, kureba pornography no kwikinisha. Ikibazo cya kabiri ni uwahemukiwe mu rukundo, bimwe bita gutera akadobo. Ikibazo cya gatatu ni umuntu yagambiriye kwiyahura. Ikibazo cya kane, niba hari umuntu muri abo bari aho yanyweye ku biyobyabwenge cyangwa se inzoga. Imibare nabonye iteye ubwoba. Umuntu yohereza umwambi ari muri Amerika wa pornography, ukaguhinguranyiriza muri telefone yawe, tukagushigikirira mu murimo w'Imana, amaraso yenda kugushiramo. Ntabwo ushobora kurarureba pornography ngo uvuge mu ndimi, ntabwo bishoboka. Abakobwa bari hano muzitonde, kubera ko kera warambagiza n'umuntu murebana mu maso ukabuzi niba kubesha cyangwa atakubesha. Ariko ubu muhungu aselectiona abakobwa 5 akabohereza agatima kavuza induru. Mundebe mu maso, mundebe. Ibyo mvuga ndabizi neza, nagira ngo mbasabe ntuzaturire umuntu ubonetse wese. Niba ushaka gukomeza kubaho, ntuzaturire umuntu ubonetse wese. Umuntu waturiragizwe n'ibintu 7: ubusambanyi ntibihangana, ntibagwaza, kizwa n'amaguru. Nutahunga uzabigwamo. Nushaka uburinde. Iki kintu cyasenye amakampani akomeye, cambuye abashumba amavuta. Iki kintu cyasenye ibihugu. Iki kintu gikoreshwa mu butasi ku isi hose. Ni ikintu giteye ubwoba. Ndakwinginga mbabwira ko nta myaka n'imwe waba urimo utagwa mu busambanyi. Nta kigero cy'umwuka waba wuzuye utagwa mu busambanyi. Nta zina rikomeye mu itorero ufite ritatuma ugwa mu busambanyi. Muri 1996 sinibuka niba naringamye ku Muhima cyangwa i Kanombe, sinibuka hamwe muri aho. Narose murabona kwa kuntu igihu kibudika ukaba udashobora kureba muri metero 5. Nabonye igihu kibuditse hirya, ntabwo nzi niba ubutumwa mfite ari ubw'abantu bose, yego cyangwa oya. Birasaba gutega amatwi kugira ngo umenye niba ari Imana yavugana nawe mu magambo tugiye kuganira. Ariko nanone ntekereza ko abanyarwanda benshi bazi urukingo ko duheruka kwa COVID. Akenshi ntabwo bakingira umuntu kuko agwaye, baba bashaka kumurinda indwara izaza, hanyuma bagutera urukingo rujya gusa n'indwara izaza cyangwa se ihari. Biba bifitanye isano ibyo ari byo byose. Reka dusome Kuva 20 umurongo wa 14. Kuva ibice 20 umurongo wa 14. Kuva ibice 20 umurongo wa 14. Ni umurongo utari munini uvuga ngo ntugasambane akadomo.
tugiye kwiga kwirinda ubusambanyi. Ubusambanyi busigaye bumeze nko kwandikisha imoso. Kera twiga, iyo umuntu yabaga yandikisha imoso baramukubita kugeza igihe ahinduye uburyo yandika. Ariko mu myigishirize igezweho, kirazira guhutaza umuntu kuko yandikisha imoso. Edayeri abantu bandikisha imoso baba bazi ubwenge cyane batekereza kabiri ukurikije abatandikisha imoso. Gusambana bisigaye bisanzwe nko kwandikisha imoso. Donc tumaze kubimenyera nk'ari kwandikisha imoso. Bibiliya iravuze ngo ntugasambane. Iravuze ngo ntugasambane. Birashoboka ko ufite ico ubiziho cyangwa nabo ari urukingo kuri wewe. Ndavuga amagambo tugiye kwiga. Hari ubwoko bwinshi bw'ubusambanyi. Ubwa mbere ni ugusenga ibigirwamana. Iyo abantu bagiye mu bigirwamana, Imana ibafata nk'abasambanyi. Ubwo ndavuga ico Bibiliya ivuga. Ubusambanyi bwa kabiri ni ukuvanga imyizerere. Hari abantu badakomera mu byo bizera. Uyu munsi ni umudive, ejo ni umwangirikani, ejo ni umubatista, ejo ni umadeperi. Ukibaza buriya ni ibiki yizera. Bibiliya ibifata nk'ubusambanyi. Ubusambanyi bwa gatatu ni ubusambanyi busanzwe bw'abagahungu n'abakobwa, abagabo n'abagore. Ariko hakiyongeraho n'ubundi ubwo twakwita ubutinganyi, nabwo ni ubusambanyi. Hanyuma hakabaho n'ubundi busambanyi bwo gucuruza imibiri. Abantu babikora nka business. Ni business yinjiza menshi cyane ku isi. Hanyuma hakabaho na pornography, nayo ikoreshwa nk'ubucuruzi, ariko nanone igakoreshwa nk'ikiyobyabwenge. Ku isi ikiyobyabwenge kiri ku isonga kuruta kokayine n'ibindi ni pornography. Ituma amaneuron y'ubwonko apfa, bigera igihe umuntu akaba atakibasha kwikontorora, hanyuma bizana n'ububata. Hanyuma Bibiliya yavuze ngo ntuga, harimo itegeko, harimo kwihanangiriza, harimo ibintu byose muri uriya murongo. Ubusambanyi butegwa n'ibintu byinshi, reka mvugemo bitandatu. Icya mbere butegwa na kamere. Abagalatiya 5 umurongo wa 19 haravuga ngo imirimo ya kamere iragaragara niyi. Uwa mbere gusambana. Nubwo mu muco wacu biri tabu bitavugwa, nge nahisemwe kubivuga, gusambana ni kimwe mu bigize kamere yacu. Ni nk'uko ureba, ni nk'uko humurirwa, ni nk'uko ugira inyota ukanywa amazi. Ni ibintu biri muri natire y'umuntu, biremanye natwe. Iyo utazi kubamba ingeso za kamere ku musaraba, iyo utazi gutandukanya ibyo wifuza Bibiliya itemera n'ibyo yemera, amaherezo uzagwa mu mutego. Kamere yacu dukwiye kwiga kwibamba ku musaraba. Hari ikibazo kimwe cyabaye mu matorero ya Gikristo mu karere k'ibiyaga bigari. Batwigishije gukizwa ko gutsindishirizwa, ntibatwigisha guhinduka ku ngeso. Niyo mpamvu ubona mu karere k'ibiyaga bigari dufite abakristo badakomeye mu gakiza, bagushwa n'ibibonetse byose. Twateye intambwe gusa yo gutsindishirizwa, nabwo ntibabyuzuza. Ntitwakira Yesu nk'umukiza n'umwami w'ubuzima bwacu. Kuko Yesu yarabaye umwami w'ubuzima bwawe, hari amakosa utakora. Abantu baratsindishirijwe gusa. Dukwiye kwiga kubamba iyi ngeso, cyangwa se kubamba ingeso za kamere ku musaraba. Impamvu ya kabiri itera abantu gusambana ni amaraso bavukamo. Muri Bibiliya icyaha kigira umuvumo w'igihe kirekire, ibisekuru 10 ni ubusambanyi. Iyo usambanye rimwe bifata imyaka 1000 ngo uwo muvumo uve mu muryango. Nicyo cyaha cyonyine muri Bibiliya kigira umuvumo. Ibindi bigira imivumo y'imyaka 600, 400, ariko ikico gifata ibisekuru 6. Kiretse uhuye na Yesu akagukiza karande ziva mu maraso. None amaraso mwarakijwe bayavomamo, mukijwe byagenze bite? Hari ibintu 3 cyangwa 4 byumvana. Umutima wumva undi mutima, umwuka yumva undi mwuka, amaraso akurura andi maraso.
iyo uhuye n'umushinwa ufite ayo maraso nawe uyafite, bitangira ari ukwiyumvanamo, bikaza ari urukundo, bikazarangirira ku busambanyi. Amaraso akurura andi maraso. Icya gatatu gitera abantu gusambana ni ubuhungiro bw'ibikomere. Mu buhungiro bune bw'ibikomere harimo gusambana. Bamwe bahungiye muri pornography, abandi bahungiye mu kwikinisha, abandi bahungira mu busambanyi nyirizina. Kubera iki? Iyo umuntu abuze urukundo rwa papa ari umukobwa, azajya akubwira ngo ngewe ngo abakobwa ngo simbiyumvamo, ngo cyakora ngo abahungu turumvikana. Hari n'abadamu bavuga ati ngewe abadamu bagenzi banjye ntacyo twaganira, icyakora abagabo ni sawa. Ntazi ko ari vide yo kubura papa, hanyuma uko kugenda ashakisha papa, iyo aguye ku bantu babi birangirira mu cyaha cy'ubusambanyi. Iyo utagize urukundo rwa mama uri umuhungu, abantu uziyumvamwo bazaba bakuzengurutse abenshi bazaba ari abakobwa n'abadamu. Kubera iki? Ni vide, ni ahantu hari umworero. Abantu benshi basambana kubera ibikomere. Ntabwo aba agambiriye gukora icyaha, aba ashaka uwakuzuza cya gikomere hantu yakomeretse. Abantu benshi basambana kubera ibikomere. Icya kane gitera abantu gusambana ni umurengwe. Nari mvuze ngo umurengwe. Nowa yavuye mu bwato, ahinga uruzabibu rurera, hanyuma ahita akora inzoga, amaze gusinda avuma abana be. Guhinga ni byiza, kweza ni byiza, ariko iyo bijemo ubusinzi. Gucuruza ni byiza, kugira menshi ni byiza, ariko hari igihe bigereye ugahita ubona umugore wawe ashaje, ukabona, cyangwa se uri madamu winjiza menshi, ugatangira kubona umugabo atazi kuvuga igifaransa neza n'icyongereza. Nawe ndebere, uramutse ufite nk'umugabo w'umutagisimeni, hanyuma wowe ukaba wirigwana n'abandi badeje bagenzi bawe, n'abanya kubahwa muri mu rwego rumwe, rimwe utangira kumva ufite isoni kwaza no kugufata. Ntugasambane. Umurengwe ni ikintu kibi. Kera nabonye abantu babonye amafaranga bitukuza atari n'abakongomani, kubera gusa ko bayabonye. Dufite abantu agira udufaranga tungahe, kubera ko n'igihugu kiri mu nzira y'amajyambere. Ntabwo turagera ahantu hakomeye cyane. Ubwo wowe ufite angana iki niba igihugu kiri mu nzira y'amajyambere? Turi kwiyubaka. Ariko ukabona umuntu afite telefone mu ntoke n'imfunguzo, asigaye afite iseseme, ariko muzi gukira we. Umurengwe hari igihe utangira kuguhindurira abo uganira nabo, ukumva mwakorana deal, wafashe wayini, nta ibintu byo kunywa amazi, uri kumwe n'abandi bagabo. Muzi gukira gusa. Umurengwe utera abantu gusambana. Icya gatanu ni environnement. Environnement turimo yuzuye ubusambanyi. Indirimbo nyinshi zitambuka kuri televiziyo 80% zuzuye ubusambanyi. Akinyuma, samoya, igare, amata. Mugira ngo sinzizi, ndazizi. Yango rivuga butumwa rikoreshejwe itangazamakuru. Mbimazemo imyaka myinshi, ndabizi. Ibyo bintu byose ndabizi ko namwe mubizi. Umunsi umwe twashoje iteraniro, hanyuma umuyobozi wa korale mu kuzinga ibyuma, abantu basohotse numva atangiye kuvuga ngo nanyweye, nasinze, ndi muki. Aka kanya ahise ajya mu kinya n'ukuntu twagize iteraniro ryiza. Iyo uri muri environnement yanduye, amaherezo uzagwa umutego. Ibintu biri kuri social media 80% byuzuye ubusambanyi. Hanyuma mbabwira ko nta myaka n'imwe waba urimo utagwa mu busambanyi. Nta kigero c'umwuka waba wuzuye utagwa mu busambanyi. Nta zina rikomeye mu itorero ufite ritatuma ugwa mu busambanyi. Hari umuvugabutumwa yitwa Jimmy Swaggart w'umunyamerika, yari igihangange,
yari yabwiriza akoresheje amateleviziyo mu bihugu nka 30 bakamukurikira. Hanyuma umunsi umwe ubwibone burazamuka kuko yarageze ku rwego avuga ngo niba tugiye gusengera abagwayi mukore kuri televiziyo yawe urahita ukira. Abantu benshi bagakira mu bihugu nka 30 cyangwa 50. Ubwibone burazamuka atangira kumva ko ari we. Hanyuma umunsi umwe agiye muri hoteli, umukobwa yamusasiye bararyamanye. Akora ikosa ntiyamenya ko mu rukuta harimo amakamera kashe atagaragara. Amateleviziyo 25 yahise agaragaza filime ze ari gusambana. Ubwami bw'Imana buraseba kubera kwiyumva gusa. Iyo uri muri environnement mbi bikazamura ubwibone, akenshi ugwa mu mutego. Icya gatandatu gitera abantu gusambana na abadayimoni, bimwe bita abagabo ba nijoro cyangwa abagore ba nijoro. Kurota usambana, ibi iyo bije kurota ibi bintu akenshi ngenze abantu bagwaye kanseri kubera ibi bintu, kubera ko afite abadayimoni bamutera nijoro akarota asambana. Hanyuma iyo tuvuze ubusambanyi ntabwo dushobora gusiga ubutinganyi. Muri iki gihe ubutinganyi bureze, kandi abo bantu no mu nsengero barahari bafite ibyo bibazo by'ubutinganyi. Iyo tuvuze ubutinganyi tuba tuvuze amagambo 4. Icyambere ni abagabo basambana n'abandi bagabo, abatinganyi. Hakaba abagore basambana n'abandi bagore, abarizibiyene. Hanyuma hakabaho n'abantu barongora bakabyara ariko yikundira abandi bagabo cyangwa yikundira abandi bagore, akaba yarubatse urugo, yarashatse, yaranabyaye, ariko umutima we uri kuba bahuje ibitsina. Hakabaho abakane bihinduje ibitsina. Nabonye n'abanyarwanda baratangiye kugira iryo korana, iyo myumvire. Abari mu bihugu byo hanze nabo batangiye kubikora. Umuntu akavuka ari umuhungu akavuga ngo kuba umuhungu birandambiye, akagenda bakamubaga bakamugira umukobwa mwiza. Cyangwa akavuka ari umukobwa akihindura kuba umuhungu. Nakubwira nk'abantu bakomeye 100 ku isi bakoze ibyo bintu, bakomeye ku rwego rw'isi. Ibi bintu tutabyitondeye ntabwo ari ibintu byoroshye. Nagira mbabwire ko bigeze igihe baduhatira kwemera ko ariko bavutse. Ngewe ntabwo nemeranywa nabyo. Ubundi babyita kuyoba kw'imyororokere cyangwa se kw'imibonano mpuzabitsina. Nta muntu uvuka gutyo. Haba ari ikibazo cyabaye mu gusamwa, haba ari ikibazo cyabaye mu mezi 9 umwana ari mu nda, haba ari ikibazo cyabaye hagati y'umwaka umwe n'imyaka 5. Nta muntu Imana irema ameze atyo. Nta siyanse n'imwe irabasha guprova ko ibyo bintu bibaho. Barabifundikanya, barabiremarema. Gusa ngewe nemera ko Imana yaremye umugabo n'umugore, itigeze irema umugabo n'undi mugabo ngo babane. Hanyuma ubushakashatsi bworoheje nakoze, duheruka gukora amahugurwa y'abajene 750. Mbabaza ibibazo 4. Nyine nifuza gukora ubwo bushakashatsi bworoheje. Mbaza muri abo bajene b'abakristo bavuye mu makorale, mu nsengero zitandukanye, bakijijwe, tarabapagani. Babaza ibibazo 4. Icyambere nabajije umaze gusambana, kureba pornography no kwikinisha. Ikibazo cya kabiri ni uwahemukiwe mu rukundo, bimwe bita gutera akadobo. Ikibazo cya gatatu ni umuntu yagambiriye kwiyahura. Ikibazo cya kane, niba hari umuntu muri abo bari aho yanyweye ku biyobyabwenge cyangwa se inzoga. Imibare nabonye iteye ubwoba. 84% bose bemeye ko basambanye. 53% bose barahemukiwe mu rukundo. 34% bavuze ko bashaka kwiyahura. Ibyo bintu mvuze pastor ntazigera bimenya. Yabonye mwaje mukaririmba urusengero rwuzuye, ahita yumva afite abakirisitu. Bashumba turagwaje. Umushumba Rutayisire yaravuze ngo abashumba be kwibwira ko dutwaye bisi y'abantu beza bagiye gutembera, dutwaye ambulance yuzuye inkomere.
Bibiliya yavuze ngo ntugasambane. Hanyuma hari uburyo bukoreshwa mu kwamamaza ubusambanyi. Ubwa mbere bukoreshwa ni indirimbo dufite mu Rwanda 84% zica ku mateleviziyo yose zigisha gusambana, kandi turazireba tukazirebana n'abana bacu. Hanyuma bariya bahanzi ba sekira hari ukuntu afata uwo akaba yambaye neza, agafata abakobwa akabambika ubusa, hanyuma bakaririmbira hariya tukabireba. Ariko nanone no mu rusengero naho hari umwuka ujya kumera nka gutyo. Abahanzi bitwa ba gospel nabo, niba umuhanzi wa sekira ashaka udukobwa twiza cyane akatwambika ubusa tukamuririmbira mu ndirimbo ze, n'abahanzi ba sekira ba gospel nabo ajya gushaka amasura ajya gusa nka gutyo. No muri korale bashaka abakobwa bafite amasura meza akaba aribo bicara imbere. Simvuga hano, isura nziza n'ijwi ryiza bihurirayo. Hari korali rwose umudirija yambwiye atumva nkubwiza ukuri, ntabwo namwicaza imbere nubwo yaba aririmba nka marayika. Ibaze gutanga ubutumwa bubiri rimwe na rimwe, ntabwo byoroshye. Indirimbo iza gikristo n'iza sekira zose hari igihe ubonamo uwo mwuka. Ikindi ni imitako n'ibibumbano. Muri Aziya akenshi biba bihari, ariko na hano ubishatse wabibona. Ibindi ni uburyo bwo kwamamaza ibintu. Mwese muzi nibaza ko bamwe babizi. Nigeze kubona umuhindi ucuruza moto mu mujyi, ku cyapa cyamamaza yashizeho umukobwa yambaye ijipo ya santimetero 20 yicaye kuri moto. Mumbwiza ukuri, mu Rwanda ko abakobwa atari abamotari, buriya byari bishatse kuvuga iki? Kubera ko abatwara moto ari abahungu abenshi, bakurugwa n'ijipo ya santimetero 20 bakabona ubwiza bwa moto akagurisha. Iyo abantu bakora publicité mukwiye kwibaza ngo hahishemwe iki. Nibashake bamamaza ibintu byoroheje, ntashobora kuburamo umukobwa yambaye nabi. Uburyo bwo kwamamaza nabwo buhishemwo busambanyi. Ikindi ni imivugire n'imyandikire. Abantu bakoresha smartphone, ntabwo ndi bugusabe ngo ndebemo, ariko ndabizi ko abantu benshi bafitemo pornography. N'abadafitemo pornography bafite utu-emoji twuzuye ubusambanyi, utuntu tujya kumera nka gutyo dufite icyo tuvuze mu isi y'ubusambanyi. Hanyuma ikindi mu kwamamaza ubusambanyi ni imyambarire iri sexy. Ashobora kuba yambaye ijipo igera hasi kuko ariyo pasiteri ashaka, ariko ushobora kubona n'inkovu iri ahantu. Imyenda iri sexy niyo igura menshi, kandi ni nayo yuzuye. Ushobora gushaka umwenda muzima ukawushaka ukawubura, kese ni widodeshereza. Ikindi ni ibiganiro by'abantu. Mu biganiro by'abantu ibyinshi byaba ibiganirwa mu ofisi cyangwa se mu buzima busanzwe, iyo uteruye ikiganiro kiganisha ku busambanyi bose bahita bakanura. Ubu ndabizi inyigisho yanjye irakundwa, kubera ndabizi ko muri buyikunde, nta muntu ari businzire pe, kuko ndiho ndavuga ibintu biri. Igitangazamakuru gishaka kwamamaza bagomba kuzanamo ibyo bintu. Ibi bintu n'ibindi tutabyitondera dukwiye, kandi nta nubwo ari ibiganiro by'abantu, n'uburyo bwo gukominika, uburyo amageste abantu bakora. Hari igihe muganira umuntu akabona ari harajya urutoke, arerembura amaso, yasohoye ururimi n'ibindi bimeze nka bene gutyo. Urubyiruko rwacu rimwe barabyigana gusa, ariko bifite icyo bivuze muri iyi si. Hanyuma ikindi ni filime pornographique. Hamwe n'abubatsi ngo barabireba kandi bakijijwe. Nagira mbabwire ko ikiyobyabwenge cya mbere ku isi kuruta kokayine ari pornography. Hanyuma ikintu gitangaje, muri Amerika bakora clipe 300 buri munsi, kandi ibihugu byo ku isi byinshi birazikina.
nasomye Bibiliya mbona ahantu umwami Ahabu yagiye mu rugamba yihinduye undi, ngo atambaye imyenda y'ubwami, ngo hanyuma umuntu wo mu rugamba apfa kurasa, arasaho ibyuma bihurira, abwira ugendesha igare ngo subiza inyuma ndakomeretse, abura aho anyura, bamushigikirira mu igare, akomeza guhangana n'urugamba, ariho arava kuko irengazuba arapfa. Umuntu yohereza umwambi ari muri Amerika wa porunogarafi, ukaguhinguranyiriza muri telefone yawe, tukagushigikirira mu murimo w'Imana, amaraso yenda kugushiramo. Ntabwo ushobora kurara ureba porunogarafi ngo uvuge mu ndimi, ntabwo bishoboka. Ntabwo ibyo bintu iyo bimaze kukuzura urarangara, uba imbata yabyo, birakurangaza, hamwe umuntu agenda gutyo ukabona arakugonze atazi aho ageze, kubera ko byangiza amanerone. Nagira ngo mbabwire ko byibura inshuro imwe mu cyumweru abagabo 68% bareba porunogarafi, hanyuma 18% ni abadamu nabo barazireba. Inkuru yasohotse ku gihe.com, ntekereza ko mwayibonye. U Rwanda ruri mu bihugu bireba porunogarafi ku kigero kiri hejuru. Hanyuma komenti y'umunyamakuru ikibabaje, abazireba benshi ni urubyiruko. Hanyuma hariho inzira enye zikoreshwa mu kuganisha abantu, abagore cyangwa abagabo, abahungu cyangwa abakobwa, ku busambanyi. Icya mbere ni ikinyoma cy'urukundo. Iyo umuntu akubwiye ngo aragukunda yubatse, aba akubwiye iki? Si umugabo wawe, nta nubwo azaba umugore we. Biba bivuze iki? Ikinyoma cy'urukundo. Abakobwa bari hano muzitonde, kubera ko kera warambagiza n'umuntu umurebana mu maso ukaba uzi niba akubesha cyangwa atakubesha, ariko ubu umuhungu aselegisiona abakobwa 5 akabohereza agatima kavuza induru, buri wese akaba azi ngo ninge n'undi ninge undi ninge. N'abakobwa nabo ashobora kubikorera abahungu barenze umwe. Icya kabiri ni impano zirimo uburozi. Impano zirimo uburozi. Iyo tuvuze impano zirimo uburozi, umuntu uguhaye $100 ntaco mupfana, ejo akazaguha 300, ejo akakugurira isaha, ejo akagusohokana Marriott, bigakomeza. Izo mpano aho zizaganisha byose ntabwo ari heza. Ikindi ni imitomo, poeme. Imitomo. Tekereza umuntu yarashatse, hanyuma ashaka umugabo aseka ari uko yibagiwe, hanyuma abonye umuntu baririmbana uzi kuvuga umutomo, hanyuma akayimuhata. Utekereza ko bizarangirira he? Cyangwa se washatse umugore w'umunyamahane uvugira muri salo no mu cyumba uberaho zicarimwe kubera amahane menshi, hanyuma sekreteri wawe avuga neza bitangaje. Utekereza ko bizarangirira he? Ntugasambane. Hanyuma ahakane ni uguhurira ahantu hatuma mutekereza ku kuryamana, kuko Imana yanga ubusambanyi. Icya mbere, iyo Paulo yavuze ko iyo usambanye n'umuntu muba mubaye umubiri umwe. Nta nubwo mubaye umubiri umwe gusa, muba n'umutima umwe, n'amarangamutima amwe, n'ubwenge bumwe, kandi nanone muba muvanze imivumo kugera ku bisekuru byinshi. Nushaka umuntu umaze gusambana 5, ubwo ni ukuvuga ko uzaba ushatse abagore 5 bari inyuma ye. Nicyo gisobanura, kubera ko yagiye aba umubiri umwe n'abantu benshi. Ni ibintu byo kwitondera, muba mubaye umubiri umwe. Icya kabiri, ubusambanyi impamvu Imana ibwanga burakomeretsa. Burakomeretsa. Abantu benshi bagendana ibikomere biremereye biteye ubwoba kubera ubusambanyi. Urubyiruko rwinshi rumaze kudepirima kubera ubusambanyi, n'abubatsi ingo benshi bamaze kwangirika kubera ubusambanyi. Kubera ko iyo ufite umuntu ukunda kandi ugwana intambara yo kubihisha kumukunda, ni urukundo udafitiye uburenganzira, hanyuma bikarenga ibyo wa wundi wakunda akaguhemukira, ukabugize ibikomere 2, ugatangira n'undi nawe akaguhemukira, bikaba bibaye 3. Abantu benshi ni inkomere.
hanyuma ikindi, impamvu Imana yanga ubusambanyi ni ukuramya. Nicyo cyaha cyonyine gifata ibice bitatu: umwuka, ubugingo n'umubiri. Nta kintu ku isi na kimwe cyemerewe ibyo bice bitatu usibye Imana yonyine. Ukundisha Uwiteka umutima wawe wose n'ubwenge bwose n'imbaraga zose. Gusambana ni adoration, ni ukuramya. Hanyuma urwego rwa kane ni uguhakana Imana. Ubutinganyi, hari ahantu hamwe nabwirije mu Buhindi nasuye tempo yitwa Nataraja. Ni tempo imaze imyaka 3000, ifite imana 400, ifite abatambyi 500 bahaba. Hanyuma hari inda 1000, umuntu akura umwana mu mugongo akamusigira ibigirwamana, akazajya asambana n'abaje gusenga ibigirwamana. Ariko iyo ugeze ku rwego rwa nyuma rwo guhakana Imana aho hantu, winjira mu butinganyi. Ubutinganyi ni rwo rwego rwa nyuma rwo guhakana Imana n'ibyo yaremye n'imikorere yayo. Nashaka kuvuga uburyo bwo kubikira hanyuma nsoza. Niba waraguye muri iki kintu, ntaravuga uburyo bwo gukira, nagomba mbabwire ko abantu benshi bagendana ibintu babuze aho baturira. Ibintu biremereye babuze aho baturira. Wagize ibyago, ugwa mu cyaha, ucinyuma umugabo wawe. Hanyuma usanga n'ubyatura korari zaguhagarika, n'urusengero ruzaguhagarika. Usanga nunabivuga bikamenyekana, urugo rwawe ruzasenyuka, uhitamo kubigira ibanga. Wacinyuma umugabo wawe, umugore wawe, hanyuma usanga nubivuganye mu rusengero tuzaguhagarika, uhitamo kubibana. Icyaha nikimagwa n'iminsi n'amaturo watuye gikugwaho n'amaraso ya Yesu. Hanyuma inkuru nziza ngufitiye n'ibyo nabyo Imana irabibabarira. Ariko ibibabarira iyo unyuze mu nzira nziza yo kwihana. Icyambere rero ni ukwatura. Abakristo benshi bazinutse kwatura kubera tubikora nabi. Mundebe mu maso, mundebe. Ibyo mvuga ndabizi neza, nagira ngo mbasabe ntuzaturire umuntu ubonetse wese. Niba ushaka gukomeza kubaho, ntuzaturire umuntu ubonetse wese. Umuntu waturiragizwe n'ibintu 7. Agomba kuba akijijwe, afite ubuhamya bwiza, azi ijambo ry'Imana, atakugira inama zishingiye ku marangamutima. Icya kane, agomba kuba agira ibanga. Ibyo umwaturiye ari nko guhamba mu mvu, utazongera guhura nabyo. Ikindi, agomba kuba ari umuntu ugufitiye umwanya wamushaka ukamubona. Kubera ko ingeso ntabwo ikira umunsi umwe, ni urugendo rwo gukira. Ntabwo ikintu ushaka kugiza imbata uzagikira ijoro rimwe, ni urugendo. Cyane cyane ikintu kigera ku marangamutima no ku mwuka. Hanyuma ikindi, agomba kuba ari umuntu wasangiza amarangamutima yawe, kuko umubabaro usangiwe uragabanuka, ibyishimo bisangiwe biriyongera. Nubona bene uwo uzajya umwaturira. Ariko nupfa kubyaturira habonetse hose, uzasenyuka, n'urugo ruzasenyuka, n'itorero rizagira ibibazo. Abantu bamwe bahisemo kutatura kuko babuze umunyebanga baturira, cyangwa se uwo baturiye yarabivuze. Abandi nabo bahitamwo kwatura mu buryo. Umunsi umwe nari ndi mu rusengero mu giterane cy'abantu 5,000. Umuntu umwe, umudamu asaba mikrofone, aravuga ati ndashaka kwatura. Imana imbabarire, mbyaye 3 ngira ngo cyangwa 2, ariko muri abo bana nta numwe w'umugabo turi kumwe arimo. Abivugira kuri mikrofone mu 5,000. Bashumba, ntabwo nzi ibyo mwizera mwebwe, ko nizera ko twizera bimwe. Ubwo yaratashe, urugo rurakomeza. Hanyuma undi yari muri conference yabubatse, hari abantu benshi muri sale, amarangamutima y'abadamu ni meza cyane, akogwaho, aravuga ati ndashaka kwatura. Umugabo wanjye twabanye tufitanye amakimbirane, atankunda. Hanyuma njya ku mupfumu, barambwira ngo kugira ngo umuti bampaye kugira ngo uzakore, zajye nyuvanga n'inkari zanjye. Hanyuma ndawumuhe. Uwo mugabo yari yubashwe, yari umuntu yubashwe mu gihugu. Umugabo yahise amanuka gahoro, babona yikubise hasi. Ambulance yitira ziramutwara. Hari amakosa menshi yabaye mu kwatura, ituma abantu babaho batari. Ntuzabane icyaha mu mutima, ntuzabaho utatura, ariko nanone ntuzature mu buryo buguhungabanya. Icya kabiri ni ukwizera imbabazi no kwibabarira.
dufite abantu yatura akumva ntiyababariwe, akajya no mu kindi cyumba akatura, no mu rundi rusengero akatura, no ku muhanuzi akatura. Urimo kugwiza ibizagusenya, ndabizi neza. Ugomba kwizera imbabazi, hanyuma ukagera ku rwego nawe wibabarira, kuko ushobora kubabarirwa ariko ntuzigire wibabarira. Kubera ko inahisemo gutya, kuko inahisemo gukora iki kintu, ugahora usenyutse ubuzima bwose. Ibyo rero bizatuma waturira n'ahatari ngombwa. Ikindi ni ugusenga kugira ngo wubake ubusabane na Data wo mu ijuru. Iyo ukoze iki cyaha wumva habayeho gutandukana n'Imana pe. Bisaba ngo wongere wubake ubusabane. Hanyuma ikindi, ukwiye kwiga guhunga nka Yosefu. Iyo Yosefu adahunga ibibero bya muka Potifari, ntabwo yari buhave. Ubusambanyi ntibihangana, ntibagwaza, kizwa n'amaguru. Nutahunga uzabigwamo. Nushaka uburinde. Iki kintu cyasenye amakampani akomeye, cambuye abashumba amavuta. Iki kintu cyasenye ibihugu. Iki kintu gikoreshwa mu butasi ku isi hose. Ni ikintu giteye ubwoba. Nutiga guhunga uzabigwamo. Hanyuma ikindi, ukwiye kwirinda bitewe n'aho uzi intege nke zawe ziri. Murebe hano, uruhara rwarandenganyije, nako rwaje hageze kubera rwazanywe n'imibabaro myinshi. Hano hari agahu koroshe ku kigero katihanganira izuba, katihanganira n'imbeho. Murana ingofero ntigashobora kuresista kuri ibyo bintu biri mvuze. Aha hantu sinshobora guhagarara ku zuba nzingaruka bingiraho. Niba uzi kuvuka mu muryango urimo abasambanyi, ufite ayo maraso, uzamenye ko ufite agahu katapfa guhagarara habonetse hose. Nushaka waruzuye umwuka ungana iki, nushaka witwa nde, iki kintu nta muntu gitinya. Ukwiye kwiga kwirinda. Hanyuma ni byiza kumenya kuvuga oya bitewe n'icyemezo wafashe cyo kwirinda. Yosefu yavuze oya kwa muka Potifari. Hanyuma Samusoni ananirwa kuvuga oya kwa Delila. Bamukuramwo amaso, bamuhindura umusi mu nzu y'imbohe. Z'abantu benshi bahombye basubira ku isuka kubera iki kintu. Z'abantu benshi ubuzima bwabo bwabaye nabi kubera. Ikindi ni ukumenya amayeri masha yadutse. Ni ukumenya amayeri masha. Satani ahora ahimba amayeri ku bijyanye n'ubusambanyi. Ikindi ni ukumenya icyo ijambo ry'Imana rivuga. Kuko muri 96 sinibuka niba naringamye ku Muhima cyangwa i Kanombe, sinibuka hamwe muri aho. Narose murabona kwa kuntu igihu kibudika ukaba udashobora kureba muri metero 5. Nabonye igihu kibuditse hirya, nkumva hari abantu bataka ibintu bimeze nabi. Nibaza ikintu cyabaye. Ijwi rirambwira ngo iki gihugu ngo ari gihe kizatwikirwa n'umwuka w'ubusambanyi, ngo ku buryo usigara atarabikoze ari wazasigara afite isoni. Umunsi umwe narindi ya 10 muri New Africaine, umwe mu bantu yarambwira ngo muzi impamvu dukunda gukora inama mu Rwanda, ngo mufite abakobwa beza, ngo tuba twifuza ko inama zose ariho zikorerwa. Iyo urebye ku wa gatanu amabisi yambuka Uganda y'abakobwa aba yuzuye. Iyo urebye abambuka Igoma muri UN uhita umenya imbaraga bifite uko bingana. Nutuzura umwuka wera ngo umenye ijambo ry'Imana riguhindukira urukingo. Ibyo mvuga nako ndabizi ko mubizi. Hanyuma ni byiza kugira umuntu, umubyeyi wo mu mwuka ugufata ukuboko, umuntu wakwaturira, umuntu wakubwira intambara uri kugwana, umuntu yagufasha gukira imizi miremire y'iki kintu. Niba ibintu byose wigwariza, nahoze mbwira abo twahoranye ibihugu biteye imbere, buri muntu wese aba afite muganga we,
aba afite umukansara we, aba afite umunyamategeko we, aba afite umusosiyare we, aba afite banki ye. Byose turabyimenyera hano. Umuganga araguhamagara mu mezi 3 akubwira ngo ngwino muri check up, nta na hamwe ugwaye. Umukansara araguhamagara akabaza ngo mu mezi 3 nta kintu nshaka kubabaje. Umusosiyare arakubwira ngo wumvuguwe neza, aho utuye, ufungura neza, nta kibazo ufite. Hajya mwe ninde ubibakorera? Pasiteri wawe ninde? Ninde muntu ugufasha muri uru rugendo? Kuba hano mu rusengero gusa winjira ugasohoka ntibizakubakira imbaraga zo kugwana n'umwuka uri hanze hano, ndabizi neza. Hanyuma ni byiza kugira imyumvire ivuguruye. Mu myumvire imwe abantu bafite kandi bo mu nsengero harimo ko kugira abagore benshi ntacyo bitwaye cyangwa abagabo benshi. Hari utuntu tuba kuri TikTok n'ahandi mujya mubona ngo se wowe ufite umugabo umwe ngo hoya ngo ugomba kugira gahunda kakarokore kagusengera, ukagira n'umugabo uguha amafaranga, ukagira n'undi muntu nyene muzaba. Narinze ko mutabizi, ndabizi ko mubizi na utwo tuntu muratureba. Mutekereza kwizera kuzanwa no kumva. Iyo twumvisha ibyo ntacyo bidutwara, bihindura imyumvire yacu. Hari abantu baguye mu busambanyi kubera ikigare n'abandi bagore, akaba ari mu ishirahamwe ryitwa Twikunde ry'abagore ridakeneye ikintu na kimwe ku mugabo. Ayo n'ayabarokore barisohokana, barisengerera, bibwira neza ibyo bintu byose, ariko ikibabaje bishobora kuzamwa uburezi bien. Hanyuma bigatangira bikubwira ko umugabo wawe atari we kamara, ushobora gukundana n'undi muntu. Ibyo babikora baririmba muri korali, bavuga mu ndimi, babikora batasibye gusenga n'umunsi umwe. Hanyuma ikindi ni ukureba ibyo winjiza muri wewe. Hari ibintu bita silence killer, babikoresha mu bijyanye n'imirire. Buriya abantu bapfira ku meza baruta bicwa n'intambara ku isi hose, bicwa n'ibyo bafunguye. Subiremo, silence killer ni ibintu byica bucece bitasakuje, atari bombe yaturitse nko ku meza. Ariko hari ibindi byica byitwa ibyo tureba. Ibintu byose warebye kuri telefone yawe bihita bijya hano kuri disque dur, uzarinda upfa bidasibamye. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo ijambo rya Kristo ribe muri mwe rigwiriye kandi rifite ubwenge bwose. Imana yabwiye Yosuwa ngo ibiri mu gitabo cy'amategeko uzabihoremo ku manywa na nijoro, nibwo ibyawe bizagenda neza ukagira amahirwe. Mu itangazamakuru tubyita content. Iyo winjije content mbi izagutsikamira, izakuyobora. Iyo mu itangazamakuru bavuze ko umukobwa mwiza ari ufite mu nda 0, barara banywa amazi ashushe n'indimu, ibifu bikabica, bashaka kugira mu nda 0. Iyo bavuze ko umukobwa mwiza ari uteye nk'igisabo, uzabona mu mujyi bacuruza amakaresi arimo matera. Nibyo itangazamakuru ryavuze. Ikibazo uzaba wewe ryari. Ibyo winjije bizakuyobora, bizagutsikamira, bizimura Imana muri wewe. Twunamisha amaso dusenge. Ntabwo ndi buvuge ngo ukijwe bwa mbere. Umuntu wese ushaka ko dusenga nahaguruke dusengana. Umuntu wese yumva twasenga nahaguruke mu mwanya we dusenge. Icyo nzi turabikeneye. Nubwo twaba tutarafatwa dukeneye urukingo. Reka nsabe madama ze atuyobore mu gusenga. Imana idukingire, izaturenza iki gihe amahoro. Hanyuma niba ukijwe ari bwo bwa mbere uze gusigara uvugane n'abashumba n'abadiyakoni bakwerekere uko bigenda mu nzu y'Imana, bakuyobore ku kwihana. Hanyuma niba wifuza urukingo reka dusengane, niba warabiguyemwo uzature muri bwa buryo navuze. Mwami wacu Yesu Kristo, waje mu isi kugira ngo tumurikire inzira, kandi ijambo ryawe warariduhaye kugira ngo ritubere urumuri. Ijambo ryawe ni itara ryiza rimurika tukabona aho turi, tugasobanukirwa ibyo turimo. Tumaze kumva ijambo ryawe rero, kandi ni ijambo rigari, ni ijambo rinini cyane. Iyo turebye mu mibereho yacu ya buri munsi Mwami, tubona twugarijwe. Mwami Imana yacu,
amaso yacu biragoye kuyarinda, amatwi yacu biragoye kuyarinda, imibiri yacu mwami irazengurutswe, ntabwo byoroshye na gatoya, kandi dutuye mu isi y'akaga, kandi imibiri yacu iba ifite byinshi isaba, iba ifite byinshi irekerama, kandi natwe kuvoma ku isoko yawe biratugoye, kuvoma imbaraga zawe biratugoye mwami. Turi vulnerable mu buryo bwose bushoboka, niyo mpamvu duhagurukiye imbere yawe twese mwami Imana yacu. Turataka kugira ngo udutabare. Imitima yacu ikunze cyane kugukurikira, imitima yacu ikunze cyane kukubaha, ariko isi n'umubiri nabyo biturushije imbaraga, niyo mpamvu duciye bugufi cyane twinginga. Turasenze ngo haboneke imbabazi zawe Mana, ahantu hose habonetse icyaha cy'ubusambanyi, turasenze mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo wohereze imbabazi zawe. Babarira umuntu wese wasambanye mwami, ari uwabikoze, ari uwabitekereje, ari uwitaye ku bijyanye n'ubusambanyi, ari uwahaye amaso ubusambanyi, ari uwahaye amatwi ubusambanyi, bya bindi bitambuka kuri televiziyo, bya bindi biri mu matelefone, ari uwiherereye akisambanya. Ibyo byaha byose tubikusanyirije imbere yawe, turasabye ngo imbabazi zawe ziboneke Mana. Babarira abantu bawe, babarira ubwoko bwawe mu izina ryawe ryera. Iki cyaha cy'ubusambanyi tugisabiye imbabazi nonaha, uyu mwanya tuguciriye bugufi mwami. Ahantu hose hari kugaragara ubusambanyi, turasenze ngo imbabazi zawe ziboneke Yesu. Hariho abararana n'abadayimoni bakaraba basambana nabo, abo nabo turabasengeye mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo imbabazi zawe zibasange nyakubahwa, kandi tuboneye gukubita uwo mwuka mu izina rya Yesu Kristo. Twirukanye iyo myuka yamenyereye gusambana n'abantu mu izina rya Yesu, tuyohereje ikuzimu. Ducagaguye ingoyi zose z'ubusambanyi mu izina rya Yesu. Ababaswe no kwikinisha mu izina rya Yesu Kristo nibabohorwe, bakire icyo cyaha mu izina rya Yesu. Mana Data wa twese, abihererana ubusambanyi bakabigira ibanga, abo bose tubashyize imbere y'amaso yawe kugira ngo imbabazi zawe zize. Abafite abakunzi batemewe mwami imbere y'ubwiza bwawe, turabasengeye kugira ngo bohoke mu izina rya Yesu Kristo. Mana Data, uyu mwuka turasenze ngo uve mu bantu, turawirukanye mu izina rya Yesu Kristo. Turasabye Mana ngo uduhe ubwenge bwo kwirinda, ubwenge bwo kuvuga hoya, ubwenge bwo kumenya ko umuntu yakowe n'amaraso adakwiriye kongera kujya kwifatikanya n'imyuka mibi. Mana ubwo bwenge turabusabye mu izina ryawe ryera. Babarira abakuru n'abatoya, kandi turasenze dusabye uburinzi budasanzwe, uburinzi buturuka kuri wowe Mana. Wohereza ingabo nini n'intoya kuturwanirira igihe cya Antikristo kimeze gutya. Ubu bwenge bw'isi Mana bwe kuduherana mu izina rya Yesu Kristo. Turagushimiye kudukunda kandi kutuzi. Turasabye Mana ngo tumaze kwezwa, iki kintu kizongere kugaragara hagati mu bantu bawe mu izina rya Yesu Kristo. Wihannye ntazabisubire mu kundi, yakira imbaraga zidasanzwe. Dusabye imbaraga zawe mwami ngo zuzure mu mitima ya buri wese, kugira ngo ubwiza bwawe bari bwo bugaragara hagati mu bantu bawe. Turagushimiye kuko ari wowe mwami ubasha kugaragaza ibiriho, kandi hakaboneka no kwihana ukababarira abantu bawe. Izina ryawe nirishyirwe hejuru. Uduha imbaraga zo kunesha, uduha imbaraga mwami zo kuresista, uduha imbaraga zo kuvuga hoya mu izina ryawe ryera Kristo. Kandi ababaswe babatuke, kuko icyakuzanye ari ukubohora imbohe no gufungura amagereza ya Satani mu izina rya Yesu. Urakoze umugisha abantu bawe, abakwakiriye aribwo bwa mbere turabasengeye kugira ngo winjire mu mitima yabo, ubabature by'ukuri ntibazasubire mu byaha ukundi. Abasubiye inyuma bakagwa mu byaha by'ubusambanyi nabo ntibazabisubire mu kundi. Izina ryawe nirishyirwe hejuru hagati muri twebwe, abari buhabwe icyubahiro mwami mu izina rya Yesu Kristo. Amen.